niko noneho nariko mvuga guke Sareje ubundi naciye hano kwa Migwa sanga batunganye n'umugore ako Daudi nawe uzumenya makuru menshi kagira inkuru sinari ndi hano ahanga ku Murambi ngiye gucya impushutse namisanga ko barashabirana n'umugore kwa Migwa ngo wona umugore oya ngo umugore ngo yari yamenye akanyanga kiwe niyo mba yazagira ngo n'abana bamigwanye mu mushinya wa mugabo bagira umujinya Rukamigwa kazamufata inka gutya kamayitsinda kayikuramo n'ivyo mu nda byose aranakomega yigeze gukura inyana 9 mahembe si umugabo urabizi wowe Rukamigwa namisanga barashabiranye hanga hepfo n'umugore ngire ngo mwikoze uyamashibura gutya mu rusi nasanze abandi bagabo babavuga ngo yaramwikoneranye ngo aramwararana amukubita ifunsi niba ari bitatu sanga kwa rutungisha se bo bari hano hepfo ariko umugore we ningare cyane yashatse nabi nawe nuko nyine abantu batazapfa umuntu ntakazovugisha kandi ukuri ya mugabo nawe yaguye mu rusi uzona mugore wamenye agira ameze nka guke amenyo ni nka guke sureka kuvuga nawe ko ndabona udafite magufi mvaga Filipo agira inabiga oya ahubwo arananyibukije tumaze kumva makuru je bude sizo ukuntu naciyana mu ibarabara kandagira makuru nicyo ngukundira kandagira makuru kandi atari ikinyoma na makuru yumutse atari mu ivumbi makuru meza yawe yande kandi ari we mbambwira uzocece kugira amanyanga urabizi nawe ngo umugore wawe ngo mumeze gutya jewe narabarahiriye bibaye navyiza ko duhuye mbere uko pasteur aza jewe naramukunze narakunze warakunze wakunze gute apana mu bintu ziki pasteur naza turabivuga byose kandi nazo nje nabahamagariye pasteur se kuragira ngo aratinda niwe twari turindiriye mbere ko umugore agenda nta bintu byo kumangamanga nje bizigeze bigaruka kandi ngo umugore ngo agaruke ese ubundi muzamukorogana muzamufiki n'umugore wawe umugore ndi mukubwira angura akanyanga akanga yarababwiye akanyanga kazobasiga kuri n'umusozi umugabo sinorara ntamuye tigikunda jamais wamye ugira gahayo bakagahayo kabahiga none umugore yanze kungura akanyanga bwire ntamuye jamais nticobaho none uri umugabo utokwigura inzoga wenyine nikagende kari karanakeshuye ubwinyo aho ntako ubwinyo se yarwo yarakigira nuko nyine nawe wari waraguye mu mwobo abantu bari barananiwe kukubwira ukiza ku gatorero usigaye ugira isoni zo gucyombagabo nubwo se ari umukecuru ndi mwugumana wa mwugumana uzurekirari Filipo tarari none ga pasteur agiye kuza mukiva taraza nje narije kwabwira none nje maza amezi 3 ndari kumwe n'umugore none uko unaniwe kwihangana uko ngushaje uko urabona ugifite izindi mbaraga zo kubyara abandi ashaje umugongo tumaze gucika Filipo acikijose jewe Filipo akagira inabi wamaraga ukagira kuba mu mafuti wamara ko natukana nicyo kibazo ngi kandi usarira ayo makuru nayo fye nguru muguca ngo hepfo gucya nguru no mwana wandi uzi reka mureke pasteur uramasha ngushaka umugore wa kabiri karibu pasteur yaje mwigiriye Bwana sifiwe. Amen Mungu ni mwema. Amen pasteur ni karibu kano katuanze mbasomera akajambo kamwe hano no pasteur utarasoma cyane ari mfite wenda ibyo bana kubwira kwira muje gusoma ukono kuri no pasteur ngo niba ufite ijambo renze ry'Imana wabanza ukarivuga nzoba byiza ko risoma ariko nje nari numvishe ko twobanza oya aya makuru urumvaga pasteur wawa nivyo twavuze gati inama yaduteranije hano nuko kwiga ukibazo cy'uyu mugabo afite ibibazo yaragize yatandukanye n'umugore yaramukubise ngo yamumeneye akanyanga none bamare gutandukana amaze 3 none ngo ari mu gukwigana n'uyu mukobwa uyu wanduze kira gikobwa cyamuturutse kira kigira nk'ibicece bana babana abana bo buzukuru biwe bana batoye babandi ngo none niyo mbavu twaguhamagaye hano nguze ngo tubwirire tukemure bino bibazo z'uyu mugabo ibyo bintu koko niko nakunze pastor nari nagukeneye bibaye byiza kushita hano je maze amezi 3 naratandukanye n'umugore gore yarakoshe ndamukubita rero njewe sinupfa kwemera ko subirana n'umugore nabi wabo barabizi umugore gute mufiki ugenda wishumbusha abana bacu kuko umugore wawe mwasezeranye muri twumvire nasi ibyo nari mvuze ukabya una mwana usigaranye ubusugi muri quartier rwose urabujyanye uburyo ikintu kizaga nivyo bamubujije ku bitaro takamubone no mu jisho ngo yotokora
ubu nyuma yo kumenya ko wanduye uratumariye abana hano ndore amaze kungana isindano ndore Sivyo. sipsike niko bimeze No pasiteri uzusugi twari tuvuze. oya Ureke kubitindaho. twagombye gutangira n'ijambo ry'Imana kugira ngo bize kugendana neza sibyo ibintu byose dukora buryo bikuriye n'ijambo ry'Imana ko amagana nka Yeremiya nta kintu yakugezaho tujyanye n'ijambo hano mu gutegeka kwa kabiri aravuga ngo ibyo mukora byose mubanze mu nyumve tumva Imana tukuba ku rugo kumvira Imana nibwo bwenge kumvira Satani niko kubura ubwenge aho oyibo yarayobye ukunakarabye umuru no mugoro njye kakanyamagaze mu mwanya w'Imana amina tunya ko Imana yarasazaga kandi Imana ibeho nabitsike yanamye hariya nabitsike tabitsike Filipo nyabona Filipo uyoga Imana Filipo yinduka yumve se yumve Jewe ni umugore wa kabiri. Umugore wa mbere yaragiye indobo yarashize. Nari ngiye pataki. yagiye mukubita tamukubita ngo yamwimye akanyanga umugore gutyo gusa kandi ikindi ngo afite utuguru duto izo se ni niba ufite utuguru tuso udaha waba wa mugore akaba Sivyo jewe nari mbahamagaje hano. Mwanga mwemera je gushingiranwa no gushingiranwa n'ura mwana hari. ariko urumva gugiye guharira na pasiteri zo kwanga yakwanga kwemera uriya mwana ni uruhi amezi 3 urumva amezi byacitse wibaga Imana yukikarema Filipo We murinde umugore ashike. none se bwo wasazana n'umugore bw'umwagira imyaka 70 ukimuhindukiza never jamais pasiteri wajageze ngo aramutegereje ngo arashe Araza muramubona. araje se tumureba ari jewe uwo mwana simuzi umwana ameze Araza ni igikubwa kibano hepfo ndamutegereje umwanya arashe. cyane uze cyamuturutsa naze tumaze tumureba cyakindi kigira nk'ibice uwo mukobwa utandukanya Filipo na Anastasia ameze gute ndakurahiye mu burebe tumurebe uwo mwana muzane telefone hemwe yakanyangara hepfo kwa sema Araza nawe araza. Huyu pasiteri ndebe. uruhinja nguru yo mubera umwuzukuru uruhinja rw'amazi Mugasoni. Ndabizi ko Ingana mutangize gute? neza. nguyu ngira guruke turebe Nahaguruka umurebe. umwana gana gute ubundi Njye mfite imyaka yo gushaka. ashobora kuba yujuje ntayo yuje Yego pasiteri arayujuje. umenya amavuta Kamena umutwe. sinzi Amavuta ya nyokosa. pasiteri irambitse urumva uruhinja turacyari kubyiga urago turafata umwanzuro kuko se turi kurebera hamwe turi kuko birakwiye ntago bikuye pasiteri birakwiye gute afite amazu ngayo yo kuba yabikora saba pasiteri bikiye tuzobwira gute turimo tureba ikibazo harimo muri rusange kugira ngo dufate umwanzuro pasiteri uyu mwana ko urabona ari umwana umuntu yoshingira uwo ariko nanone ngiye nkurikije uyu mwana wambaye gutya pasiteri umwana ucyambara gutyo n'uyu musaza wacu Taribi ashitse mu mico yacu azohindura. Arahindura ubu nyine. pasiteri woshingira bano azahindura ryari ko ndi kureba ubu Arahindura. hano kwicyambara ikabutura urebe umwana wo kw'icyambara ikabutura niwe usoje mu gitenge Bebe ndizohindura. ariko Nahinduye. kutamubwiye ko ndaza kuba mani maze kuzamura nawe ubwenge Shiri buke wanjye ntibikunda. n'ubakunda umuzehe kuruvuga ngo shiri wawe Ariko nyine ni muzehe uzi ko wanjye. uyu mugabo yari yarashatse mushiri wawe Arabizi. Ndabizi. ndabizi ko ibyo na Anastasia araje hepfo ariko uri Anastasia yatashe wabo. Uyu ni uwa Revenge. ariko Filipo pasiteri ngaho uru rubanza uzuma pasiteri reka mbyoroshye uru rubanza ni urwawe Filipo ngo no mubaze gato Mbaze kinje narakunze. oya ngo no Dawudi mwaravuganye Twaravuganye pastor. wa Filipo avugishwa uyu mwaravuganye mwakumvikanyeho Sinshaka kuba munafiki. muzabana ubuzarezo cyangwa muzongera mushwana Tituzoshwana ariko nkamunyu wa mwana je mpavuga guhamagaye nuko pasiteri. Kandi je nzokurebera kandi. Lakini nambi kumwana impeta uhari nka pasiteri. Ejo n'ejo bundi ninca mu muhana bavuga ati ura Filipo yarashatse.
nyine ndabyumva hanyuma sako kantu nyine kangana gute nanjye nyine nk'umuntu ugiye kubiha umugisha kugira ngo urwo Satani atazarugeramo bayigushimira nyine akantu kaza mu isanduku y'urusengero kangana gute kugira tubihuze neza pastor ndagupfundikira ndakurebera nyine nkazengaye z'intuze zibihe nako z'intuze nako ndabizikuza ariko ntabwo aricyo cya mbere nyine kiba kingenza cyane ngo yambihe umugisha Imana ijyane namwe Satani akomezanye nanjye nyine kugira ngo ngende bakuramo uvumo mujyane imigisha ariko nawe nje ndareba gatoya agasoda ndikubura ariko kandi nawe umwana wamubonye pastor uke kwikomeza wamukunze nawe umwana arakubitse n'ibyo muzanatindaga ega nawe ntabwo ushatse nawe mbonye ushatse umuntu uzakugora cyangwa ari iraha nahita mbikubwira sibyo ubu mubaje ku ruhande rwawe urambwiye noneho bwira n'uwo mukobwa aze mubaze mubwira naze mubaze kuko uyu mwana byumvikana niko shari we genda utumva ibyo ngiye kumubaza Filipo mwaravuganye uramukunda cyangwa ugiye kumubeshya ndamukunda ubwiza ukuri niba ari akagozi mbatandukanye ntabwo nashyingira abantu batavuganye urumva twaravuganye kandi turakunda murakunda mwararyamanye oya ubwiza ukuri nyungura wenda rero niba ari mfashe umurongo mukaba mujyana hamwe nizire muzamumuza mu rugo rwanyu ngo mwarwanye wagukuyemo ijisho ntabwo kubita ujya unaceceka niba mwaravuganye byibanga hanyuma nubona we mugiye gushwana kwanza wanze ibyo nimero zawe uzahita umubwira were ku musage sasa ukuntu gahunda imeze ni uguca bugufi mu rugo ruragora kuba umugabo agomba kuba atinyitse mu rugo rwakizwe ugahita umukuramo udusiripa mwaravuganye kuko cyane murimo murandondogoza kuvuga amagambo utangira agasuku hano ugenda umuntu w'umusaza maze igihe kinini ukingiranye ingo nyinshi z'abana bakiri bato kandi iki kintu ugomba kwibuka umukire wawe arahari ndabizi kandi uriya twamukuye yavuye mu nzira mwamukuye mu nzira ariko aracyahari nzabyitwaramo neza mutazansebya rwose sibyo muracyari batoya mufite ibintu byinshi muzapfa mugeze mu ngo zanyu haba kwitwara nabi kw'abagabo mu gitanda mufite ibintu byinshi muzapfa ntimuzapfa ubw'ubugambo rero muzashwane mupfa gusa sibyo gusa uyu ndaje musanga uyu mwana je singushigikiye bikesha kwa amazi twumvikane hashingiwe kuyobokamana n'imyaka Mariya Madagana yasomiyeho Filipo agiye gushyingirwa n'uwo mukobwa ku mugabo ndakaje fizi pastor ukoze pastor ukoze ibara uko Filipo avuye guhendera ntabwo nakora ibara nta kintu yamenya ntabwo arusha Imana agaciro muri njye pastor umenya amavuta ku manywa y'intango ibikundanye mu biha agaciro abazemera muzabatize bashyingire ku mugabo none Anastasia yarashaje nje gusanga ibintu byose tuvuganye ari ibintu by'agaciro kandi ibyo biri mu mugabo pastor bihaye umugisha rero gusa ntabwo namushyingira yambaye uburyo ahubwo basi nimba unabyemeye ure nguhige hindura ibintu byo kuza kumbe uragenda natore kwembe muri yanabuze n'umwerekeze ka n'uwawe ugenda werekeze iyo bari banyemera ahubwo bagomba pastor ibintu ariko nawe ushingiye uyu mwana uyaye bashingiye kuba bazabana mu byiza no mu bibi bagatandukanywa n'urupfu urupfu rero burya ntabwo ari urutwara umuntu gusa n'urutwara umuntu ibitekerezo bimubuza gukunda umugabo rumwemerera gutandukana nawe umuntu wapfuye two tuba tuzi ko ari wa wundi bazaja guha oya uriya mugore we ndarapfa umugore we wa mbere yapfuye mu bitekerezo bahita batandukana hashingiye ku bubasha Imana impereza ni abatandukanye oya nyabona pastor iyo ni wongo kabisa nuko nyine tukubashe kubera uri wo kwiparuwasi yacu ariko ahubwo ni uko Imana yabihaye agaciro nyabona reka baze ukuntu baba bakiyareba ariko usari na kiriya kigore kizagimera nk'igishitse kiriya gihombo Dawudi umenye oya yesi sivyo nanshatse kuvuga ibyo utekereje ushigikiye ako kano gasaza pastor ndakunda aka gasaza Filipo gakunda abagore ikazomukira mu nzu oya kandi twavuganye ngewe iyo umugore agukubise umunuko urunama ntabwo mwishyura namutoje namubwiye Filipo tuzosanga baramuhambiye muri rero ntacyo azamubwira azogwa ku musozi azomugwaho gutya ari amaguru azayikorera atazatemba agomba kubyiga
agomba kuko urabona Philippe afite urutege azotera uriya mwana w'umukobwa none atabikorwa azaba yimushakira Philippe ushaje ehehe sawa ubona afite itotwera n'umwana simbuke mu masaha ari kunjyana musimbuke nibihuri kaka iyo banabomboka tugategereze turebe iyo babomboka simbabona nano niyo babomboka nano ntituze kubimenya nayo ibintu batugendeye mu nama kucya pastor mwe mutuze mbe nirebera mu ryakere abapurusa baraza hano murabona ehehe reka mbasomere mu byakozwe n'umwanditse ngo kuva ku murongo wa 14-15 impaka zivuye ku byo gukebwa kwa mbere nuko ku mutima niba umugabo yemeye gukebwa agahitamo kubana n'umugore mushyashya bivuze ngo abanye n'amukunzi ntabwo ari iharabara ntabwo ari agahara hari igihe cy'imperuka bakundanye bagezeho kuba yatandukanye n'uwa mbere ntacyo bivuze turi mu muturutsa namenye no makuru ko ugiye gucingira umwana we watabise bazutonda ku muryango wawe bazaze n'abatabi uramuzi muturutsa umuzi ariko ari amajigo araturitsa ndakurahiye tondora mbira makuru muturutsa mubwira abahungu bacapurisha umurage no mu bindi birakawa ni sinaza gushingira abantu bo kuvuga nibage tuziye bagiye ko binjiye hariya yijya ndabize turindire turebe ko raje Philippe agira ikintu tubwira rero ahora ari nijoro ikintu tubwira jewe nta bindi tuvuga igihe gacakuru ntacarabaye nta bintu byo gushira mu kanisa uru rupeta nari nzanye baza kurumvaga ngiye kurumwambika Philippe yari yiteguye sinakubwinyabara ibintu byose umugabo azifuza kuri wowe urabyemera yego umugabo nifuza kugurisha impyiko yawe uzabyemera yego umugabo wawe nifuza kubana nawe mu gihugu kitari kimwe uzabyemera yego umugabo wawe nifuza kuba yagukura muri ubu buzima uzabyemera yego ariko niba ngombwa yuko umugore akubwira nabi uzamutuka nawe oya umugore wawe nifuza impyiko akeneye yawe uzayiha umugore wawe niyifuza yuko umutembereza mu bihugu byose akeneye gutembera no ku isi ufite amafaranga uzayimujyanamo cyane muzabana mu byiza no mu bibi ntabwo muzongera gushwana nko kuwa mbere mwashwana oya inshuti za karitsiye murabyemera turabyemeye turagira gute se byabaye wari waje kera yazanye n'urupeta ariko ntona yo babombotse ako sare naje gusanga kana baye nakageni kakana kamakadawu yaje kuvamo sinzi ukuntu nayo ko mureba cyagiye ari mu bibutura nta kindi kintu cyatuma bino bintu bidakomera oyaye tubishigikire abanaga iyo bakunze ariko muri kubatega iminsi oyaye atamubwira nka Anastasia ntakibazo ugabanye gusakanyaka uranyikurikiye n'umuntu icyo bebe ubu bashana hawe na Pasiteri Regis njyewe Philippe nemeye ko ariya Nyarurinda ambera umugore w'isezerano tuzabana mu bibi no mu byiza nzamukunda buretse ntabwo ugiye usubiza kujyanye na kanyanga urayireka cyangwa urayikomeza barabivuganye twavuganye ikindi twari duhari twebwe urayikomeza urayireka yego sawa kumudakoma amashyi Philippe aramutwaye sawa ngira ngo bimwambikiye ku mugaragaro munatwakira ariko tunabone turatwicaye nta kintu turi kubona turabinywera nyine naje gutsinda ari ikimasa ibyo ni ibintu bisanzwe cyane gutsinda ari ikimasa baragushingiye randevu turahurira tubwire niwo watubwiye neza tubwira je mbona ko ugenda ubundi muri akabari gahenze niho duhurira twese
basi tujyane hepfo kwa makurata kujya njyana muri mukubite byagenze ujya jyane kwa makurata tujye muri mirikorini nayo mirikorini turajya kunywera ahantu hatazwi kwa makurata niho abakanyanga keza ubu ntabwo baba basezerana imbere y'Imana abari imbere y'abantu tujye kunywera ahantu ushobora no kunywa tivide umuntu wambaye kasi mugende kwanduza gutyo ujya muri kibi tujye kunywera muri kare pasiteri arahazi tunywera muri kare genda ahubwo ese ushatse umukobwa mubi byuze uri kumureba kandi nawe azoba ahari hari uyanje washatse nta bindi birori oye dukeneye turabizi Filipo amafaranga araza kudusanga yashatse umupanga mwiza Pastor ndagushimiye cyane bive ku mutima rero turaza kongera kanje mbanze jana n'umugore ga basi ugende reba ukunduga umugira sawa murakoze Pastor turaza kongera ndumuvugane urakoze cyane ndi kukwizera jewe biriya ni by'akanya gato none bashinga ivy'akanya gato pasiteri bawe ntibashobora kwibana iby'iteka byose bazabyikorera mango wanjye buramba nawe pastor tugende gawe badusanze gahahandi aho watubwiye Filipo uragira se Filipo ndazayimana akanyanga hariho umugore ameze neza nzose Filipo meze bite ja meze neza bari uzatsi kera uzatsi bibonye murambabarira kubabarira turakubona wowe wicaje abantu b'abagabo mu kabare narinje nawe mbazana ifaranga faranga ngifatere naje nyisa ku izina rya Yesu wari hano yepfo ni miliyoni 2 ndutinye ni make n'abagabo Pastor nawe ni wamuye miliyoni 2 reka ngubwi na muwe Jameson 3 uyu amwa NS4 Pastor niwe wihanganye makonyage 10 zino zinini nawe umuye inzoga Pastor kwanari Pastor nivyo ngoze Pastor wariye twagomba gusanga kwa tumare twari n'igice cy'ingoro ni igice cy'ingurube gusa twari ntitwakeneye kurya yose none mbabazi kiba Bakeneye ayo kurya mafaranga yose. koko nubwo nakoze ubukwe mbona uzoyakura oya uratsinda ibimasa umuvandimwe uri umuvandimwe n'abagabo murambabaje kandi uko wabaje ugende uyishyura umugore abagabo baba mwigusa ugende Pastor nivyo uyishyura ngoze ugende uyishyura iyo fagitire miliyoni 2 twayeho na rutungisha gende uyishyura tutahe gende Imana irakoze ishaka kamenya nyoko wenda washatse neza ndashaka so